Reka nongere mbasuze kandi nkomeze kubifuriza kugubwa neza abakunzi ba Uwezo TV Show ni TIG tura muzike nkushimire wewe wamaze gukanda subscribe na utereye kanda cyangwa ari bwo bwa mbere ubanye natwe nkusabe urebe munsi inkuru ahantu handitse subscribe ubundi kandemo kugira ngo bizajye bigufasha kumenya ko hari amakuru mashyashya dushyizeho ubundi unyaruke uze uyumve nshimire umuntu wese ukanda like ku nkuru tubagezaho nshimire umuntu wese utanga ibitekerezo kirezo nshimira umuntu wese udushyaringira mu magrupi agiye atandukanye wowe umeze neza ukomeze gushimira Imana kandi na utameze neza ukomeze kwisenga wizeye ibintu biraza kuba biigenda abicamo after game after party niki cyaje kuba giitangazwa ubwo ni nyuma y'umukino wahuzaga ekipe ya APRFC ndetse na Kiyovu Sport byari ibirori ibikomeye cyane ese nyuma y'ibyo birori nyuma yuko ekipe ya APRFC yegukanye igikombe byaje kuba bigenda bitiye niki cyaje kuba gitangazwa tugiye kuba tuganira kuri byinshi uwitwa Colonel Richard Karasira chairman wa ekipe ya APRFC yaje kuba atangaza hari igice cy'ambiri tuza kurebaho yaje kuba agira byinshi atangaza ku giti cye ese yakiriye gute igikombe cya 2022 cya championa akikaba n'igikombe cye cy'ambiri yobora iyi kipe ya APRFC sibyo gusa turaza kureba byinshi yatangaje kuwitwa Thierry Froger ese niki uyu Colonel Richard Karasira umuyobozi w'ekipe ya APRFC yaje kuba atangaza gatatu turaza kuganira kubijyanye no kugura abakinnyi wowe icyo usabwa nta kindi uretse kumva iki kiganiro cyose ukakirangiza kugira ngo usobanukirwe byinshi bitandukanye muri ekipe ya Nyamukandagira mu kibuga Karasa imitu tureka inkuru yacu tuyirambure ariko tubanze duhere kuri ibi uwitwa Rujugiro yaje kuba atangaza Rujugiro yagize ati mu byukuri ekipe ya APRFC nihereza amasezerano uwitwa Thierry Froger nge nka Rujugiro ntabwo nzongera kwisiga irangi ngibyo byo uwitwa Rujugiro yaje kuba atangaza nyuma yuko APRFC itsinze Kiyovu Sport igitego kimwe ku busa birumvikana ko nawe ari mu bantu batishimiye umutoza Thierry Froger ese Colonel Richard Karasira chairman wa ekipe ya APRFC we yaje kuba amuvugaho iki uyu Thierry Froger byose reka tubyumve Colonel Richard Karasira nyuma yuko ekipe ya APRFC itwaye igikombe yaganirijwe n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye agira byinshi agenda atangaza we yatangaje ko yishimiye gutwara igikombe cya mbere ayoboye ekipe ya APRFC kikaba ari n'igikombe cya 2022 muri championa y'u Rwanda yagize ati byari ibintu bikomeye cyane kubera ko murabizi ko APRFC nyuma y'imyaka 11 ikoresha abakinnyi b'abanyarwanda hajemo kuba yahindura politique ikoresha abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga sibyo gusa yaje kuba inasinyisha abatoza bashyashya bityo rero byari ibintu bitoroshye kuba ekipe ya APRFC yakwegukana iki gikombe murabizi ko burya ikipe iyo iri gukoresha abakinnyi bashya abatoza bashya ntabwo biba byoroshye kugira ngo ibe yakwe gukana igikombe bamubaza ibangari hari kugira ngo APRFC ibikomeje kuba iy'ubukombe mu gihugu cy'u Rwanda we avuga ko ibanga nta rindi uretse gukorera hamwe muri rusange atangaza ko APRFC ubundi ibabazwa no kunganya yewe ikanababazwa no gutsindwa agenda atangaza ko no kunganya ubwabyo APRFC itabyakira neza ikipe ibirimo umwuka mubi ikipe ikaba ishimishwa no gutsinda muri rusange bamubajije kubijyanye na Champions League baramubaza bati ese ekipe APRFC kubijyanye na Champions League irateganya iki aravuga ati ikipe iracyari kugenda yiyubaka ariko barakora ibishoboka byose kugira ngo bashakishe uburyo iyi kipe yaba ihagaze neza reka tujye ku ngingo ya kabiri kubijyanye n'umutoza Thierry Froger bamubajije bati ese uyu mutoza Thierry Froger ko yangwa n'abakunzi ba ikipe ya APRFC mwe murabivugaho iki ese ko uyu mutoza agiye kuba asoza amasezerano yiwe niki mwatanga
atangariza abakunzi ba nyamukandagira mu kibuga cy'Ikarasa imitutu. Yagize ati mu byukuri Teriforoje ni umutoza wa ekipe ya APRFC, yewe agiye no kuba asoza amasezerano, ariko usayi ngiyi nta byinshi byo kuba namutangazaho kuko aracyari umutoza wa ekipe ya APRFC. Byinshi tuzabireba shampiyona anirangira. Ayo namwe mu magambo uwitwa Colonel Richard Karasira yagendaga atangaza. Agira ati umutoza Teriforoje shampiyona nirangira tuzicara ku meza turebe ese ibyo twasezeranye yabigezeho cyangwa ntiyabigezeho. Bakomeje kugenda bamubwira ko abafana batamwiyumvamo. Yagize ati mu by'ukuri kuba batamwiyumvamo ni amarangamutima y'abantu. Ese kuki umuntu atakwitegereza ngo arebe niba uyu mutoza yarahawe abakinnyi beza cyangwa se atarahawe abakinnyi beza bari kuri kalibure yo kuba bahatana marushanwa mpuzamahanga? Iryo jambo arivuze abenshi bavuze bati ese Teriforoje mwo kabyaramwe azirukanwa cyangwa azaguma muri ekipe ya APRFC? Anga tubihuze n'uyu rujugiro. Impamvu uyu rujugiro dukwiye kuba twanamutindaho, murabizi ko ari umwe mu bakunzi ba APRFC ariko bakomeye cyane, aravuga ijambo rikijyana mu bakunzi ba APRFC. Niba we atangaza ko atazongera kwisiga irangi mu gihe ekipe ya APRFC yakomezanya n'uwitwa Teriforoje. Kandi uyu chairman wa APRFC akaba yatangaje ko ekipe ari iy'abafana muri rusange, kandi koko nibyo. Impamvu ekipe ari iy'abafana muri rusange, murabizi ko abatoza bajya gutoza ekipe muri rusange bakagira gutya bakayisiga bak agenda abakinnyi bakinira ekipe bakayivamo bakagenda, ariko umufana ashobora gufana ekipe kuva akivuka kugera avuye ku isi. Niyo mpamvu akenshi bavuga ko ekipe ari iy'abafana, ariyo mpamvu bakwiye gukora ibishoboka kugira ngo bakomeze gushimisha abafana muri rusange. Yego, chairman yatangaje ko ari amarangamutima y'abafana, ariko mu by'ukuri nanjye ahantu nitegereje mbona ko Teriforoje bitewe na competition yaje kuba yitabira. Yego, chairman yagize ati birashoboka ko wenda yaba atarahawe abakinnyi beza, ariko se tugiye kureba mu rushanwa yitabiriye, niba se atarahawe abakinnyi beza n'igikombe cy'amahoro, niba abashije gutwara shampiyona, kuki igikombe cy'amahoro bitashobotse, kuki igikombe cy'intwari bitashobotse? So reka dutegereze turebe byanga byakunda n'ibicara ku meza bakitegereza bakareba bashobora kuzabona ko hari bitaragenze neza bakamwirukana cyangwa se bakanamusinyisha. Nta wamenya areka tugire gutya, dutegereze turebe. Bamubajije ku bijyanye no kugura abakinnyi, yagize ati hari abakinnyi bari kurambagizwa pe, hari abakinnyi bari kurambagizwa bashobora kuba abasinyishwa muri ekipe ya Nyamukandagira. Mu kibuga atangaza ko impamvu bagomba kurambagiza nuko shampiyona iyo irangiye byanga byakunda hari abakinnyi baba basoje amasezerano, yewe n'abatoza basoza amasezerano hakaba hagurwa abakinnyi bashya ndetse n'abatoza bashya, ari ibigize gute, ari ibishobotse? We avuga ko bagiye gukora ibishoboka byose kugira ngo iyi ekipe ibe yakwiyubaka ishakisha uburyo yahagararira igihugu cy'u Rwanda neza muri rusange. Hari abamubajije ibiri kuvugwa mu bijyanye no gushaka abakinnyi muri Tanzania. Chairman yatangaje ko batazigera bahahira mu gihugu cya Tanzania, ibyo rwose yaje kuba abikiriyaringa cyangwa se abihereza umurongo. Atangaza ko nta mukinnyi bazigera bagura mu gihugu cya Tanzania. Birashoboka ko wenda bazajya iyo za Cote d'Ivoire bakajya muri za Gabon ndetse na za Zimbabwe. Reka dutegereze turebe. Ni ekipe ya APRFC ikomeje kugenda iserebura igikombe cya gatanu kikurikiranya, kikaba igikombe cya 2022. Ni ukuvuga ngo APRFC yegukanye igikombe kuri Jurune ya 2027 ku manota 63, isigaje imikino itatu. Ku itariki ya 28 z'uku kwezi kwa kane izakina na Gasogi United, ku itariki enye z'ukwa gatanu icakirane na Gorilla Football Club, ku itariki 12 icakirane na ekipe y'Amagaju Football Club. Ngiyo imikino APRFC isigaje. Ngibyo ibyo witwa chairman wa APRFC yaje kuba agenda atangazwa. Icyo usabwa nta kindi, kanda subscribe kuri YouTube channel ya Uwezo TV Show kugira ngo byinshi bigenda bivugwa muri Nyamukandagira mu kibuga cy'Ikarasa mitutu. Dukomeze kugenda tubahereza gatanu kuri gatanu. Ni TIG Tura Muzike, ndabakunda cyane.